hari ikizamini natanze umunsi w'ejo ndakeka, ariko umwanya wari wakomeje kubura, kijyanye na ihsan. Ihsan ni iki? Ese ihsan ifite inkingi zingahe? Al ihsan nk'uko byaje muri hadith, huwa an ta'buda Allah ka annaka tarah, no kuba umuntu wasenga Allah nk'aho umureba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, nubwo utamureba ariko warakureba. Ihsan rero ni cya gihe ibikorwa byawe ukora bya ibada ubikora nk'aho Imana uyireba. Niba ari ugusari, ugasari nk'aho Imana uyibona imbere yawe. Mbese buri gikorwa cyose Imana yakubwiye gukora ukagikora nk'aho Imana uyibona imbere yawe. Uru rero rukaba ari urwego rukomeye mu dini kuruta izindi nzego. Urwego rwa mbere rw'idini ni kuba umuyisilamu. Urwego rwa kabiri ni iman, twabonye inkingi zayo esheshatu. Urwego rwa nyuma rero ni ihsan. Ihsan ni cya gihe utunganya ibikorwa byawe byose nk'aho Imana ushobora ku, nubwo ngo ni igihe ukora ibikorwa byose mu dini yawe nk'aho Imana uyibona ikuri imbere. Urumva rero umuntu wakora ibintu nk'aho Imana imuri imbere abitunganya birushijeho. Ihsan rero no gutunganya ibikorwa no gukora ibada zawe zose nk'aho Allah subhanahu wa ta'ala umureba, kabone nubwo waba utamubona koko ariko ukishyiramo yuko wari kureba. Icyo rero nicyo bita ihsan. Naam, abasubije gutyo bw'amanota mwayabonye yuzuye. Wajazakumullahu khairan.